urashaka kumenya uko umunyabyaha yihana akababarirwa ibyaha bye, ari byo kubyarwa ubwa kabiri cyangwa gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera? Urashaka gusobanukirwa n'urugendo rwo kwezwa k'ubwoko bw'Imana? Urashaka gusobanukirwa n'aho ubuhanuzi bugeze ndetse n'ibindi? Tega amatwi ikiganiro Yesu Kirisitu gukiranuka kwacu kuri Radio Communautaire Amani ivugira mu karere ka Rubaya kuri 95.5 FM. Ibiganiro byacu bitambuka buri mercredi mu rukerera saa 10:30 kugeza saa 11:30, vendredi nimugoroba guhera saa 10 kugeza saa 11. Imigisha y'Imana ibane namwe mwese. Yesu ashimwe. Twongeye kubasuhuza, Imana ibaha umugisha. Ubushize twagiye tuganira ibya Zakayo, twarebye uburyo yabashije kwakira agakiza, tumubona nk'icyitegererezo cya buri mukristo wese. Twaje kubona n'urugendo umuntu yakoze ava Isheba yerekeza i Yerusalemu. Ibyo byose twabonye yuko ari icyitegererezo cy'abantu uburyo bakeneye gukora ingendo bava mu byaha bagera mu gukiranuka. Ubu rero nk'uko turi kwiga icyigisho kivuga ngo Yesu Kristo gukiranuka kwacu, niko ikiganiro cyitwa. Ubu turacyakomeje, ubu tugiye kwiga amagambo avuga ngo umukristo mu rugendo. Umukristo mu rugendo, urushaho gusenga kugira ngo iki cyigisho kigira ikintu kikumarira. Mureke twongere twicisha bugufi maze dusenge Imana kugira ngo dukomeze twige icyo Imana idushakaho. Turagushimye Mwami, tugushimiye uburyo twitaho abaduteze amatwi bose, dukomeje kubakwereka kugira ngo bagire ikintu iki kiganiro kibamarira. Komeza ubane nabo kugira ngo ubasobanurire icyo ushaka ko bumva, nibyo dusabye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuganira amagambo avuga ngo umukristo mu rugendo. Hari impamvu y'iki cyigisho, nuko uwanditse Zaburi, umunyezaburi, afite uburyo yaje kuvuga yuko umuntu akeneye kuva mu byaha. Yaranditse mu gitabo cya Zaburi igice ni icya 25 umurongo wa 8, arandika ati: Uwiteka ni mwiza aratunganye, nicyo gituma azigisha abanyabyaha inzira. Biri kumvikana, ntabwo inzira, kugira ngo umuntu amenye inzira y'ukuri ntabwo biva muri we, ahubwo ni Uwiteka wigisha abantu inzira. Iyi nzira turi kwiga icyigisho kivuga ngo umukristo mu rugendo. Birashoboka yuko utazi inzira y'agakiza kandi usenga igihe kinini, ukaba utanasenga, ariko iyi nzira yarakwihishe. Aha rero bari kutubwira ngo Uwiteka ni mwiza kandi aratunganye, ubwiza bwe ntabwo niko buri, aranatunganye, ngo nicyo gituma azigisha abanyabyaha inzira. Ubu rero tugiye kwiga umukristo mu rugendo, uburyo ashobora kugenda muri iyo nzira, ariko ntabwo we ubwe yabasha kuyiyigisha, ngo ahubwo ni Uwiteka wigisha abanyabyaha inzira, akabakura mu rupfu akabageza mu bugingo. Usenge kugira ngo nawe uyu munsi iyi nzira ubashe kuyimenya, kuko ndatekereza yuko ushobora kuba utayizi kandi ukaba wibwira yuko uyizi. Ibi bintu ni igitangaza, abantu benshi bumva yuko bazi ibintu kandi batabizi. Mbega kaga iki rero. Na Rawudokishinjwe icyo kibazo, ngo kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze, ndatunganiwe, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, wambaye ubusa, uri n'impumyi. Kuba umuntu afite ikibazo kandi atakizi ni akaga. Umuntu akumva yuko ari umuntu w'Imana kandi Bibiliya ivuga yuko azarimbuka, yarangiza akabwira abantu yuko azajya mu ijuru kandi Bibiliya ibona yuko Gehinomu imutegereje. Nicyo rero bari kutubwira ngo Uwiteka ni mwiza, ngo aratunganye, ngo nicyo gituma azigisha abanyabyaha inzira. Iyi nzira rero ntabwo iboneka mu munyabyaha, ahubwo ni Uwiteka ubwe uyigisha abantu, kandi abantu bakabasha kuyigenderamo. Iyi nzira tugiye kuyiga, ariko igitangaje mu byo turi bwige, iyi nzira ntabwo ari ukuva mu barakare ujya mu barakaza, oya. Nta nubwo ari ukuva mu bariya bagorozi ujya mu badivi, oya. Nta nubwo ari ukuva mu badivi ujya mu bagatolika, cyangwa mu bagatolika uba umudivi, cyangwa se uva mu basepake uba umutampera, cyangwa uva mu batampera ujya mu basohoke. Ntabwo iyo ari yo nzira.
kandi urebye niba hari inzira abantu bigisha niyo kuva mu madini ujya mu yandi maze abantu bagashima Imana. Hari impamvu tugomba kumenya yuko iyo nzira turi kwiga ngo Uwiteka ni mwiza aratunganye, nicyo gituma azigisha abanyabyaha iyo nzira. Iyo nzira iyo ariyo ukeneye gusenga kugira ngo nawe uyu munsi ubashe kuyinyuramo. Iyo nzira impamvu tuvuze yuko itabarizwa muri ibyo bintu byose tuvuze ni uko mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 9 wumve uburyo Pawulo we avuga kandi Imana ibashe kugusobanurira. Yaranditse ati ngo nuko tuvuga iki, ngo mbese turabaruta? Oya da, habe na gato, kuko tumaze guhamya yuko Abayuda n'Abagiriki ngo yuko bose batwarwa n'ibyaha. Abayuda n'Abagiriki bose batwarwa n'ibyaha. Mwumve iryo jambo, ntabwo bavuze ngo benshi, ahubwo bavuze bose. Niba bavuze bose rero nawe aho usengera muri abo bose, Abayuda n'Abagiriki. Burya iki kintu mu cyumve, yaba umurakari n'umurakaza ahantu batandukaniye, bose ni abanyabyaha kimwe. Yaba umudive n'umugaturika nta hantu batandukaniye, yaba umugaturika yaba n'uwo muprotestanti w'umusepaki cyangwa se n'umusoko, uko yaba asengera hariho hose, bose ni bamwe, kuko Bibiliya ivuze yuko ngo bose bakora ibyaha, bose batwarwa n'ibyaha. Niyo mpamvu rero inzira tugiye kwiga tubonye muri Zaburi ngo ni Uwiteka ubwo uzigisha umunyabyaha inzira. Iyi nzira iri butandukane no gukura umuntu mu idini runaka umujyana mu rindi, kuko igomba gukura abantu mu byaha ibageza mu gukiranuka. Usenge kugira ngo iyi nzira ubashe kuyinyuramo. Impamvu tubivuze, yaba no mu Byahishuwe igice cya 12. Mu Byahishuwe ni igitabo cyanditswe n'umuntu w'Imana witwa Yohana wapfuye mu mwaka hafi wa 95. Uwo ni uwo mwaka yaje gupfamo, apfa azira kwizera kwe. Mu Byahishuwe 12 umurongo wa 9 haranditse hati, cya kiyoka kinini kiracibwa, ariyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose, nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Biri kumvikana ngo iki kiyoka kiyobya abari mu isi bose, urukumva, kandi ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Niba muri kumva ayo magambo, bose ntabwo arobanura abantu ku butoni ngo wenda bamwe abagire bazima abandi ngo ni ibibazo. Aha bari kutubwira yuko bose ari abanyabyaha, bakakomeza kutubwira ngo kiyoka kiracibwa, ngo niyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, ngo kiyobya abari mu isi bose, ntabwo ari abari mu isi benshi, ahubwo n'abari mu isi bose. Niyo mpamvu rero niba bose ari abanyabyaha kandi bose bakayobywa n'ikiyoka, nk'uko tubibonye bagakomeza batwereka yuko ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ntabwo bari kurobanura abantu ku butoni. Twebwe icyo tujya turushanwa wenda ni umucyo. Abantu runaka bashobora kuba bazi ibintu byinshi kurusha idini runaka, ariko mu bijyanye no gukora ibyaha burya ntabwo abantu bose barabikora kuko Bibiliya niko bitubwiye. Niyo mpamvu rero niba bose babikora, inzira yo gukira igomba kuba imwe. Iyo nzira yo gukira nk'uko tuyibona mu gitabo cya Yohana 12, turi kwiga icyigisho kivuga ngo umukristo mu rugendo, kugira ngo tugitangire neza tugomba kugisasira. Amagambo ari muri Yohana 12 umurongo wa 32 haranditse hati, nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzihererezaho abantu bose. Mwumvire iryo jambo, n'agakiza nako kagomba kuza ku bantu bose, ntabwo kagomba kuza ari idini runaka. Oya, ngo wenda ngo ababo ngo bagahezwe, ahubwo batubwiye ngo nzihererezaho abantu bose. Niyo mpamvu rero umunyezaburi yavuze yuko burya Imana ariyo izigisha abantu uburyo banyura muri iyo nzira. Usenge kugira ngo nawe iyo nzira ubashe kuyinyuramo, kandi icyo nshimira Imana iyo umuntu aciye bugufi. Baranditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, uriya mwanditsi wacyo ariwe witwa Luka, yanditse amagambo avuga ati ngo Imana ntirobanura abantu ku butoni mu byakozwe n'intumwa 10, ngo ahubwo abari mu mahanga yose abakora iby'Imana ishima irabemera. Abari mu mahanga yose
ntabwo hano bari kuvuga ngo bari mu mahanga runaka, ngo wenda ngo bari muri Kongo, cyangwa se ngo ubwo nibo bireba gusa, cyangwa ngo bari muri Angola ntibibarebe, ahubwo bari kutubwira abari mu mahanga yose, abakora iby'Imana ishaka bose irabemera. Niyo mpamvu nawe ukeneye gusenga kugira ngo ubashe kumenya iyi nzira y'agakiza, ubashe kwakira Yesu Kristo gukiranuka kwawe, maze ube uriho mu isi ufite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Nicyo rero tugiye kuganira umukristo mu rugendo. Igitabo tugiye gukoresha cyane ubu, tugiye gukoresha igitabo cyitwa Umugenzi. Iki gitabo cyitwa Umugenzi nifuje kugikoresha mbitewe n'iyihe mpamvu. Akenshi nkoresha Bibiliya, ariko nagiye nsuzuma iki gitabo cyitwa Umugenzi, naje gusanga abadivantisiti b'umunsi wa karindwi bacyemera. Nza gusanga aba batampera mu bice byabo byose bacyemera, yaba basohoke. Nza gusanga abasepake bacyemera. Nza kubona abantu benshi bagikoresha, yaba mu bibwiriza byabo usanga bakoresha igitabo cy'Umugenzi. Ndavuga ngo nanjye reka nzagikoreshe, kandi nanjye ubwanjye nkige, kuko cyihishemo amabanga menshi. Abasenga ku Isabato baragikoresha. Uwitwa Ellen White yaje kucyandikaho mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, kuri paje y'183. Ni nayo mpamvu burya ntekereza yuko yaba abo batampera bagikoresha, yaba n'abadivantisiti bagikoresha, nuko uwitwa Ellen White kuri paje y'183 y'icyo gitabo cyitwa Intambara Ikomeye yaje kuvuga yuko uwacyanditse ari we witwa John Bunyan, ngo we yaje kumuvugaho yuko ngo yahumekaga umwuka w'ijuru. Niko yaje kumuvugaho nk'icyo gitabo twababwiraga cyitwa Intambara Ikomeye. Reka ayo magambo niko yanditse muri icyo gitabo. Yaranditse ari kubabwira ati ngo ubwo Yohani Bunyani yari afungiwe muri gereza mbi cyane, yuzuwemo n'abantu bakoze amarorerwa y'ubwicanyi, ngo yahumekaga umwuka w'ijuru. Kandi aho hantu niko yandikiye igitabo cyuzuye ishushanyamvugo kivuga iby'umugenzi wagendaga ava mu gihugu cy'irimbukiro agana mu murwa wo mu ijuru. Mu gihe gisaga imyaka 200 iryo jwi ryavuye muri kasho y'i Bedford ryagiye rivugana imbaraga ikora ku mitima y'abantu. Ibitabo bya Yohani ari by'urugendo rw'umukristo n'ikindi cyitwa Ubuntu busaze ku mukiranutsi ku munyabyaha ruharwa, byayoboye abantu benshi mu nzira y'ubugingo. Rero tugiye gukomeza kuganira iby'iki gitabo, ariko ibyo tubonye bikomeye cyane nuko iki gitabo ngo cyayoboye abantu benshi ku nzira y'agakiza. Uyu muntu wacyanditse yari ari muri gereza. Igereza yari ifungiwemo abantu babi. Iyi gereza yari yabaga ahantu hitwa Bedford, ni mu Bwongereza. Uyu John Bunyan nta nubwo yari umudive, nta nubwo yari umusepake, oya, ahubwo yabaga mu itorero ryitwa Independent Church riba mu Bwongereza. Ntabwo ari iki gitabo cy'Umugenzi cyonyine yanditse, oya, uyu Mugenzi gifite volume 2, yanditse n'ikindi cyitwa Ubuntu busaze ku munyabyaha ruharwa, cyangwa se Abundant Grace to the Chief of Sinner. Nicyo gitabo yanditse. Hari n'ibindi bitabo 5, harimo ibyitwa Holy City. Ibyinshi ntabwo bigiye biboneka mu Kinyarwanda, yagiye byandika byinshi cyane. Uyu mugabo rero tugiye gukomeza kuganira, turushaho gutekereza ibye kugira ngo tubashe kubisobanukirwa, ariko tuzirikana icyigisho turi gukomeza kwiga yuko ari umukristo mu rugendo. Uyu mukristo mu rugendo rero tugiye kumenya habava n'ahabajya. Abenshi bagiye bava mu idini bagahindura amadini, ariko ntibakore n'urugendo na metero imwe mu kuva mu byaha ugera mu gukiranuka. Uru rugendo rero tugiye kuganira ni uruvana abantu mu byaha rukabageza mu gukiranuka, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Imigani, ariko turi bwifashishe na cya gitabo nababwiye, kandi inzi yuko turi bubashe kuhabonamo ibintu byinshi cyane. Mu gitabo cy'Imigani Salomo nawe hari uburyo yaje kwandika. Salomo yanditse amagambo mu Migani igice cya 15 umurongo wa 24, arandika ati, ku munyabwenge inzira y'ubugingo irazamuka kugira ngo ave ikuzimu mu bapfuye. Umunyabwenge ngo inzira y'ubugingo irazamuka, ariko ngo imukura ikuzimu ikamugeza ibuzima.
kugira ngo ave ikuzimu mu bapfuye. Mwumve rero aho umuntu bwe abasanzwe ari ikuzimu. Nimvuga ngo abasanzwe ari ikuzimu, burya abasanzwe ari mu rupfu rw'iteka, abasanzwe azarimbuka, ariko noneho Imana yo imukura ngo mu rupfu ngo mu bapfuye, ikamuzamura ikamugeza mu bazima. Ese weho uru rugendo waba wararugiye? Uru rugendo rutandukanye n'uruvana abantu mu rubaya, ukaba wagenda igatinda, ukaba wagenda igatoye, ukaba wava hano muri Nord Kivu ukagenda ikinshasa. Ntabwo urwo ni urugendo rugaragara. Ushobora no gukoresha amafaranga menshi, ariko ntabwo uba uvuye mu rupfu ugeze mu bugingo. Aha rero sinzi wewe ko tugiye kuruganira urwo rugendo dukoresheje igitabo cyanditswe n'umugabo witwa John Bunyan. Uyu John Bunyan tutari twavuga byinshi muri iki gitabo, tugomba kubanza tukamenya amateka ye. Yavutse mu 628 ngo se yari umucuzi. Ibi biboneka mu gitabo cye volume kuri page ya 5. Kandi ngo yize umwuga nawe w'ubucuzi, ngo yari afite ubwenge bwinshi bwa kavukire, ariko nta buryo ngo yari yarabonye bwo kwiga. Nubwo yari azi kwandika, mu myandikire yarimo amakosa menshi, ntabwo yari yarize amashuri menshi. Ibi rero bigahita bigaragaza yuko Imana igomba gukoresha abakozi boroheje. Hari igihe abantu usanga bari kuvuga ngo ariko ngo umuntu ngo yarabyigiye. Reka nkubwire, kwiga teoloji no kuva mu byaha ni ibintu bitandukanye. Ni bande babyigira ugasanga birirwa basinda, kandi bavuga ngo bahora biga iby'Imana. None se ubwo tuvuga yuko wazajya mu ijuru ngo nuko ngo yabyigiye? Reka nkubwire unabyumve neza, kuba umaze igihe kinini mu bisa no gusenga bitandukanye cyane no kumara igihe kinini unesha ibyaha mu mibereho yawe. N'igihe kinini ushobora gushima Imana n'igihe umaze mu gakiza. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Niyo mpamvu rero ibyo wita wenda ubukristo, uyu we ntabwo yari yarize aya mashuri menshi, ariko Imana iramukoresha nk'uko tugiye kuganira. Uyu ngo akiri umusore yakundaga gukora ibyaha cyane, ariko akabikora ngo umutima umurega, azi ko Imana izabimubaza. Ni Yohani Bunyani niko yari ateye. Ariko icyamutangaje mu munsi umwe yumvise abantu bigisha ku cyaha cyo kwica isabato, ngo yumva ijwi ry'Imana mu mutima rimubaza ngo urahitamo iki. Yumva bigisha ku bijyanye n'isabato, kandi tuzirikane uyu muntu ntabwo yasengaga mu madini y'abasenga ku sabato, yari umuprotestanti, ariko ngo yumva bigisha ku cyaha cy'isabato. Ibiro bigatangira umuntu wese akibaza, ku bantu basenga ku cyumweru nimusoma Bibiliya nta hantu muzabona Bibiliya ibibahamiriza yuko mukeneye gusenga ku cyumweru, muzanahabura na hamwe. Ariko ugasanga abantu benshi bamaze kuyobya, abantu benshi bagiye kurimbuka bitewe no kutisomera Bibiliya. Bakaba barafashe ubugingo bwabo bakabuha abayobozi, abantu bamwe bakababwira ngo ku cyumweru ngo niho Yesu yazutse, akabyemera cyo. Kandi Yesu ubwo atarigeze aruhuka ku cyumweru. Ngo intumwa ngo zabonye ngo ibintu n'amafebozi, ni ibintu biri fable, ni ibintu by'ibihuha abantu baza bakakira. Umuntu ubwe ntiyisomera Bibiliya, akagenda neza akemera yuko icyumweru Imana yacyemeye. None wa muntu unteze amatwi, ibyawe bimeze bite? Uyu rero ngo yumvishe bigisha ku cyaha cyo kwica isabato, ngo umutima uramukomanga, uramubaza ngo urahitamo iki. Ibi tubisobanukirwe. Uyu niba yarumvishe iby'icyaha cy'isabato, ntabwo itegeko ry'Imana ari isabato gusa, oya, amategeko ni 10, isabato ni itegeko rya 4. Kandi Bibiliya iranavuga ngo n'uwifuza ngo nawe aba yarangije gusambana, uwifuza umugore wa mugenzi we ngo aba yarangije gusambana. Hirya yuko wenda ushobora kuba waranasambanye, ushobora no kuba warabyifuje. Ibiro bikagaragaza yuko icyaha si ukwica isabato gusa, oya, ahubwo n'ubusambanyi Imana irabuhanira. kandi ngo n'uwica umubiri we, rya somo rivuga ngo ntukice. Ushobora kuba wowe ufata ibisindisha ukabishyira mu mubiri wawe, Imana nawe izakubaza yuko uri umwicanyi utaranishe n'abandi benshi, ahubwo ubwawe wariyangisha. Rero uyu nawe yumvishije icyo cyaha biramubabaza cyane, ngo umutima ukomeza kumwemeza ngo urahitamo iki. Ese urashaka kuzajya muri Gehinomu? Ngo agira ubwoba bwinshi, maze ariheba yibwira ko atagishobora gukizwa. Uwo ni umugabo witwa Yohani Bunyani. Turi kwiga amateka, icyigisho n'urugendo rw'umukiranutsi cyangwa se urugendo rw'umukristo. Tuhereye kwa aya mateka y'uyu mugabo witwa John Bunyani, nicyo kibazo yaje guhura nacyo. Umutima uramurega cyane,
ariko ngo yarasengaga ariko umutima umwemeza ibyaha, icyo kidodo akomeza kukigira. Ni nako rero bimeze muri iyi minsi, abantu bashobora kuba basenga ariko umutima ubemeza ibyaha ari mwinshi cyane. Icyaje kubaho kugira ngo turusheho kubisobanukirwa, ngo ubwo umutima wari ukomeje kumurega, ngo bukeye yaje guhura n'abagore 3 bakijijwe baganira iby'Imana bahagaze ku irembo ry'urugo. Atangazwa n'amahoro yabo n'ubuhamya bwabo bwo kubabarirwa ibyaha no gukizwa n'umwami Yesu. Amenya ko abo bagore babonye Yesu koko. Mwumve ibyaje kuba k'uyu mugabo witwa Yohani Bunyani. Igihe umutima we wamwemezaga, yaje guhura n'abantu 3 bagendaga baganira iby'ubuhamya, uburyo bahuye na Yesu. Umwe akavaho akavuga uburyo umwuka wera yamusanze, akavuga amahoro yakiriye, akababarirwa, akaba yicaye azi neza yuko yababariwe na Yesu. Undi agakurikiraho, n'uwa 3 nawe akurikiraho. Yohani Bunyani abateza amatwi, ngo ababonye ahita avuga ati aba bantu babonye Yesu koko. None kugeza iyi saha we ubwo buhamya ushobora kubutanga? Abenshi usanga kwihana ko bavuga ati ngo njyewe iyo nkoze ifuti ngo Imana ngo nizera ko imbabariye. Tugiye kwiga urugendo umenye neza niba warababariwe, kuko nibitagenda kuriya, reka nkubwire ibyo wibwira yuko isenga biri buze kuba ikibazo gikomeye cyane. Hano akomeza avuga ati icyakora yashatse agakiza, ngo ariko ntiyakizwa uwo mwanya, ngo yaje guhura n'ibigeragezo byinshi, ariko reka dushime Imana ngo uko yakomeje kuba iruhande rw'Imana byaje kurangira ngo nawe ageze ku musaraba, ngo umutwaro umuva ku mugongo arakizwa. Mbega umunezero! Yegereye Imana, amaze kwegera Imana ajya imbere y'Imana, birangira akijijwe. Ibi rero ni ibihamya by'uko nawe birashoboka burya yuko nubwo umaze igihe kinini uvuga yuko usenga ariko uri umunyabyaha, rimwe na rimwe ukaba uharanira iterambere ry'idini aho usengera, ariko burya umutima ukwereka ati nubwo ibi bintu bikora ariko nzarimbuka. Ibi rero ni igihita kigaragaza yuko nawe uri mu banyabyaha, ukeneye ya nzira ikura abantu ikuzimu ikabageza mu bazima, cyangwa se ikabageza mu bakiranutsi, ikura abantu habi ikabazamura. Kandi twabonye yuko n'Uwiteka wenyine ubasha kwigisha abanyabyaha inzira. Usenge rero kugira ngo aka gakiza Yohani Bunyani yakiriye nawe ubashe kukakira. Mu gitabo kitwa Zaburi ya 37, umunyezaburi yanditse amagambo nakunze. Umunyezaburi nkuko tuyasoma muri Zaburi ya 37, Zaburi ya 37, tujye tujyanirana mujye mubumbura Bibiliya, ntacyo bitwaye kugira ngo tugendane neza cyane. Zaburi ya 37 umurongo wa 7 yaranditse ati turiza Uwiteka umutegereze wihanganye, ntuhagarikwe umutima nubona ibyiza mu rugendo rwe, n'umuntu usohoza inama mbi. Turiza Uwiteka umutegereze wihanganye. Burya iyo umuntu aturije Uwiteka birangira Imana imuhaye agakiza. Uyu rero nawe yakomeje kuba iruhande rw'Imana, birangira Imana imuhaye agakiza. Uwo mwanya rero ngo atangira kuvuga ubutumwa hose, Imana iramukoresha. Umva, Imana yaramukoresheje ku rwego rukomeye, abantu benshi bakira agakiza. None kugeza iyi saha weho iyo uvuga Imana mbwiza ukuri, ariko nushaka ntuze no kumpamagara, ariko utekereze mu mutima wawe, iyo uri kuvuga Imana uvuga Imana yagukijije, uvuga Imana usobanukiwe neza. Ibyo bintu urushaho kuba ukubitekerezaho cyane, kuko ikibabaje ubu abantu benshi bari kuvuga iby'agakiza ariko batazi. Bari kuvuga iby'agakiza batojwe na ba sekuru, akaba avuga ibintu nawe ubwe neza atazi, kandi ntanabure kubivuga, ariko bizarangira niyataboneka guca bugufi. Imana ivuze ati mumve imbere muri n'inkozi z'ibibi nta nubwo mbazi. Ayo masomo murayasoma muri Matayo 24, muri Matayo kangahe muri buze kuhabona ahantu handitse ati ngo ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni. Ni 7:21 aho ngo azaberurira ababwira ati mwumve imbere muri n'inkozi z'ibibi. Mwumve, iki ni ikibazo gikomeye, umuntu kuba asenga ariko akazitwa inkozi y'ibibi bitewe nuko atagize iyi nzira ngo abashe kuyigendamo, iby'agakiza Imana ibashe kubimuha, yambikwe amahoro ava mu ijuru. Dukomeza rero iki kiganiro cyacu, kuko iki cyigisho ngira ngo Imana nibishaka tuzanagikomeza, biraterwa n'ahantu turi bukigereze. Ku paje ya 6 y'igitabo cyitwa Umugenzi yaranditse ati ngo abantu bakene umunsi barandika bati
ngo maze natwe dukomeze urugendo. Iyo nzira ni nziza cyane kandi ngo nta yindi igera i Siyoni. Iyi nzira tugiye kuganira ngo nta yindi ibasha kugera i Siyoni. Kuri iki gice gitangira batwereka uburyo umuntu yari ahetse umutwaro, ngo nanyuraga mu butayu nibwo iyi si mbona ahantu hari isenga, ndyamamo ndasinzira ndota inzozi, ngo muri izo nzozi mbona umugabo wambaye ubushwambagara ahagaze ateye umugongo urugo rwe, afite igitabo mu ntoki, ahetse umutwaro umuremereye ku mugongo. Mwitegereje mbona abumbuye icyo gitabo aragisoma, akigisoma ararira ahinda umushyitsi, maze atakibasha kwihangana arataka boroga ati ngire nte. Mwumve ikintu cyabaye k'uyu muntu. Uyu muntu turi kuganira izina rye yitwaga Mukristo, ariko ngo yari ahagaze, yabaga mu butayu, ngo ubutayu aribwo isi. Burya ubu butayu buri kuvugwa n'iyi si ivugwa ntabwo ari isi nk'igihugu cya Kongo, nk'ibi bihugu byose biri mu iyi si ya Nyagasani, ahubwo ni umutima w'umuntu nawe burya uba umeze nk'ubutayu. Ibyo muzabisoma muri Yesaya igice cya 40. Niko berekana uburyo ngo Imana yiteguye kunyuza inzira mu butayu. Ni Yesaya 42 ngo Imana izanyuza inzira mu butayu. Burya buriya butayu muzanasoma ngo ijwi ry'ururangurura mu butayu. Imitima y'Abisirayeli yari yarabaye ubutayu. Ubutayu ni ahantu hatagerwa amazi, kandi tubona yuko Yesu ari we mazi y'ubugingo. Rero nawe yanyuraga mu butayu, ariko ikintu cyari kimutangaje mu gihe yari aryamye amasinziriye, nkuko nawe ushobora kuba usinziye atari ibi bitotsi bigaragara, ngo abona umugabo wambaye ubushwambagara. Muri Yesaya baranditse ngo ibyo twakiranutsemo byose ni ubushwambagara bufite ibizinga. Abenshi bashobora kuba ari ba revera pasiteri, abandi bakaba ari abakuru b'itorero abitwa les anciens de l'église, abandi bakaba bakora izindi nshingano abadiyakoni. Mwumva ubwo bwose ni ubushwambagara, kuko ibyabo ibyo ntabwo byabasha gukiza umunyabyaha. Ibyo nubisoma ntabwo ubwabyo byakiza umunyabyaha. Uyu rero nawe yitwaga Mukristo, yari afite ubushwambagara, yari afite ibintu byinshi yakoze abantu bakamwita umuntu w'Imana. Ngo ahagaze ateye umugongo urugo rwe. Wumva ikintu we yabashije gukora, ngo yateye umugongo urugo rwe. Gutera umugongo urugo yari ateye umugongo yari imibereho ye, yagiteye umugongo ashaka uburyo yabasha gukizwa. Niba wumva ngo yateye umugongo urugo rwe, wo gutekereza ngo ubwo ngo ni ugutera, niba wenda uba hano mu ngo utekereze ngo ubwahari ngo wari werekeje amaso bihambwe. Ntabwo ari ibyo. Oya, ahubwo ni ukwanga umunyacyaha. Amaze gutera umugongo urugo rwe, ngo afata igitabo mu ntoki, ahetse umutwaro umuremereye ku mugongo, atangira gusoma icyo gitabo. Icyo gitabo ni ijambo ry'Imana, ni Bibiliya. Akigisoma ahita ngo arataka, aravuga ati, niko gutaka ati ngo ngire nte. Mureke mbabwire, aya magambo yabona no mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 2, igihe Petero yabumbuye amagambo. Mureke ibi bintu tubyumve. Petero igihe yasomye ari kwigisha abantu ku munsi wa Pentekoti, mu Byakozwe n'Intumwa 2, tujyanirane. Turi kwiga umukristo mu rugendo. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 2, uhereye ku murongo wa 37. Mwumve ikintu cyanditse muri icyo gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Haranditse hati, abo bantu bose babyumvise bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Aba bantu bari basanzwe basenga, bari baje kwizihiza Pentekoti, wari umunsi wa 50, bari baje gusenga, ariko batangazwa no kumva icyigisho cya Petero, ngo ayo magambo abacumita mu mitima. Niko kubaza bati, ngo bagabo bene data tugire dute? Wari uzi yuko ushobora kubusenga ariko ayo magambo atari yagucumita mu mutima? Aba bantu rero akimara kubacumita mu mutima, ni nako na Mukristo nawe byamugendekeye. Yaje kubona yuko igihe cyose asenga, yego yambaye ubushwambagara, afite inshingano mu dini, abona yuko ari umunyabyaha cyane. Niko gutaka akavuga ati, se none ngire nte? None se nakizwa nte? Mwumve ikibazo cya mbere uyu muntu yabashije kwibaza, kuko yahise asobanukirwa nubwo bamwita Mukristo ariko atuye mu mudugudu witwa Rimbukiro. Ibi bintu tuze no kubisobanukirwa. Nta mudugudu witwa Rimbukiro uba ku isi, ntawe. Ahubwo uyu mudugudu witwa Rimbukiro abanyabyaha bose baba bawutuyemo. Ntabwo ari umudugudu komutere nk'uko haboneka karitsiye yitwa runaka, ahubwo
ni umutima w'umuntu uri mu byaha nawe ubwawe uzarimbuka nk'uko Bibiliya ibitubwira. Uyu rero nawe akimara kubisoma abona yuko ahari ari habi, ngo akimeze atyo atahiwe, agezeyo amara umwanya ashobewe, ngo yiyumanganyije kugira ngo umugore we n'abana batabona umubabaro we, ariko ananirwa kumara umwanya munini acecetse kuko umubabaro we ugwira. Nicyo cyatumye aheruka kubungura ubwenge, atangira kubabwira ati umugore wanjye nkunda, namwe bana banjye nabyaye, njyewe nshuti yanyu magara, nishwe n'umutwaro undemereye, kandi naburiwe inkuru y'impamo yuko uyu mudugudu wacu uzatwikwa n'umuriro uvuye mu ijuru. Muri iryo rimbuka riteye ubwoba, njyewe ubwanjye nawe mugore wanjye namwe bana nkunda tuzarimbuka bibi, keretse ubuhungiro ntarabona bwaboneka bwo kudukiza. Uyu mugabo ahise agenda ku mugore, agiye no ku bana, atangira kubabwira ati nyamara tuzarimbuka, mureke mbabwire. Agiye kubabwira abantu bo bari kubona nta kibazo. Mwari muzi yuko kandi uyu yabwiraga umugore we nawe yitwaga Mukristokazi. Mu gitabo cy'umugenzi volume ya 2 tubona amazina y'abana be, harimo abitwa ba Petero, abitwa ba Yakobo, abitwa ba Samweli, abo bose bari abana be. Ariko ikibabaje, igihe umugabo yabwiraga umugore ari no kubwira abana, ntabwo babashije kubyemera, ahubwo nk'uko munsi tubisoma ngo bumvise ibyo bene wabo baratangara cyane, ngo si uko bemeye yuko ibyo yababwiye ari ukuri, ahubwo nuko bibwiye yuko yafashwe n'indwara isarisha. Ngo nuko kuko bwari bwije bakibwira yuko ibitotsi byabasha kumukiza, bihuta kumuryamisha. Aya magambo dukeneye kuyumva. Igihe undi yavugaga ati nyamara tuzarimbuka, abandi bahita bamubwira ati ahubwo wasaze. Ni nako bimeze, yuri kubwira umuntu yuko azarimbuka amaze igihe kinini nawe ubwo afite inshingano mu itorero hasengera, aravuga ati ibi bintu ntabwo ari ukuri. Ibi bintu ntabwo ari ukuri ngo tuzarimbuka, none se amaturo yose natanze ubwo nzarimbuka? Nicyo kibazo mu Kristo. Aya makuru ni wowe wenyine wari uyafite muri uyu mudugudu. Mwari muzi yuko umuntu uzi ko azarimbuka aho usengera ashobora kuba ari nk'umwe, ugasanga ni wowe wenyine ufite umutima umuciraho iteka, muri we yumva akavuga ati se nakizwa nte? Ushobora kubona aho usengera ari umuntu umwe, rimwe na rimwe yabimenye agatangira gushaka agakiza, akagenda akabibwira bene wabo, akavuga ati nyamara dusenge dufate ibihe ahari kugira ngo Imana idukize. Bene wabo baramureba akavuga ati watangiye kwaka, ubwo nubwaka ukeneye gutuza. Nshuti yanjye reka nkubwire, utitaye ku gihe cyose umaze, twaje gusoma yuko bose bakoze ibyaha, ubwo bushwambaga rushobora kuba wambaye nk'uko twagusomye muri Yesaya 64 ngo ibyo twakiranutsemo byose, iyo umuntu adafite agakiza ibyo akiranukamo byose bimeze nk'ubushwambagara. Mu Bagalatiya baranditse ngo imirimo itegetswe n'amategeko, ngo abayikora badafite agakiza baranditse bati ni ibivume. Mureke mbabwire, abantu benshi bari gukora inshingano ariko ari ibivume, abenshi bazarimbuka. Uyu we rero agiye kubwira umugore, umva birangira amubonye yuko yarwaye indwara isarisha. Birangira, reka nkubwire nshuti yanjye, niba uri kumva ukeneye agakiza, we kugenda kugisha abantu inama, we higira uruhande rw'Imana. Imana yonyine yatangiye kubikubwira, yiteguye kuzagukiza. Mureke twumve amagambo mu maganya ya Yeremiya. Uwitwa Yeremiya yanditse, ariko yandika mu gitabo yanditse yita amaganya ya Yeremiya. Igice ni icya 3, dukeneye kujyanirana neza. Uhereye ku murongo wa 20, ahari turahera ku murongo wa 25, ngo Uwiteka abereye mwiza abamutegereje n'ubugingo bw'umushaka. Abereye mwiza abamutegereje ngo n'ubugingo bw'umushaka, kushaka agakiza. Ku murongo wa 26 ngo ni byiza ko umuntu yiringira ategereje agakiza k'Imana atuje. Iyo uri kumva ushaka agakiza, egera Uwiteka utuje. Hano bakomeza ku murongo wa 28 ngo yicare yiherereye kandi yihoreye kuko Imana yabimushyizemo. Akeneye kugenda akicara yiherereye kandi ngo yihoreye, yicaye we ubwe n'Imana ye, ngo kuko Imana yabimushyizemo. Birashoboka yuko nta bandi bantu ibi bintu babizi muri bo, ugasanga kuba bo biberaho bumva nta kibazo. Burya Bibiliya iravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha, ariko mureke mbabwire, burya abanyabyaha babura amahoro niba abandi batangiye gukabakabwa n'umwuka w'Uwiteka. Aho umwuka w'Uwiteka yageze mu bantu, niko umuntu atangira kubura amahoro.
uwo niwe munyabyaha ubura amahoro. Ariko aba bandi bo badafite umwuka w'Uwiteka ubakomanga, rimwe na rimwe utumva ikibazo cye, mureke mbabwire, we ahubwo abura amahoro iyo yabuze ibyaha. Muzarebe iyo umusinzi yabuze inzoga, burya niho abura amahoro. Niho abura amahoro. Iyo umusambanyi yabuze uwo basambana niho abura amahoro. Uwamenyereye kwica iyo yabuze uwo yica, n'umurozi iyo yabuze uwo yaruga niho abura amahoro. Ariko aho umwuka w'Uwiteka yageze mu mutima w'umuntu niho utangira kumubuza amahoro. Niho batubwiye ngo nta mahoro y'abanyabyaha. Uyu muntu abura amahoro bitewe nuko atangira kubona akavuga ati se igihe cyose namaze banyita umuntu w'Imana, ahari singiye kurimbuka. Uyu muntu abura amahoro. Uyu rero ngo yicare yiherereye kandi yihoreye, ngo kuko Imana yabimushyizemo. Ku murongo wa 31, kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka, kandi nako yababaza umuntu ariko azamugirira ibambe. Mwumva aya magambo, ngo nako Imana yababaza umuntu ariko amaherezo Imana izamugirira ibambe, Imana izamukiza. Nshuti yanjye rero, wumve yuko ubuzima bwawe buri mu kaga, nubwo wiswe mu Kristo igihe kinini, ariko birashoboka yuko wabaye mu mudugudu witwa rimbukiro, byerekeze yuko ubuzima bwawe buri mu byaha. Uyu mugabo rero nk'uko tuje kubibona, igihe yabwiraga umugore we yaje kumubona nk'aho yarwaye indwara isarisha. Ariko ikintu cyiza yakoze, ngo bukeye mbona agendagenda mu murima asoma igitabo cye nk'uko yari amenyereye, agira agahinda kenshi, akigisoma araturika ararira nk'uko yabigenje mbere, ngo nkwiriye gukora ne ngo mbone gukira. Wumve ikibazo cye, yakomeje kugenda imbere y'Imana, umutima ukomeza kumva hari icyabura, ararira. Ese nshuti yanjye, wenda tutari twanakomeza mbere, we hantu bati wumva uhari, cyangwa weho wumva rujyawe biguhagije kuba wibereyeho utyo nk'uko bayeho? Umva njye mfite ubwoba yuko ibyo wita ubukristo nta na kimwe Imana ibona. Turi kwiga yuko ni urugendo rw'umukristo. Uru rugendo twaje kubona ngo Imana ibereye nziza abakiranutsi, ngo kuko ibakura mu byaha ikabazamura, ikabakura mu rwobo rw'ibyaha ikabageza mu gukiranuka. Uyu rero nawe amaze kubona ngo umutima we wongera urakabakabwa, ararira araturika aravuga ati se ngire nte ikintu Imana yabashije kumukorera, ngo yamwohereje umuvugabutumwa. Imana yohereza abavugabutumwa mu buryo bwinshi, kandi na hano igisaha burya urukuntega amatwi. Umugambi ni ukugira ngo ubashe kuva mu byaha ugere mu gukiranuka. Igihe uwo muvugabutumwa yazaga, yahise amwereka inzira. Undi gihe yamwerekaga inzira nk'uko tubisoma, yaje kumubwira ati mutware, nabwiwe n'iki gitabo mfite mu ntoki yuko naciriwe iteka ryo gupfa, kandi nyuma yo gupfa sinzi niba nzakira urubanza. Niko yaje kubibona. Abibonye yarazi yuko azapfa, ariko nyuma akaba atazakira urubanza. Ni nako bimeze, twese twagenewe gupfa rimwe nk'uko tubibona mu Baheburayo igice cya 9 umurongo wa 27, ngo ariko nyuma hazaba urubanza. Nshuti zanjye, urwo rubanza urarwiteguye? Hari indirimbo tugira ivuga ngo mbese ntiteguye? Uriteguye cyangwa uzatsindwa n'urubanza? Urushaho kubitekereza. Mureke mbabwire ibintu nge byantangaje. Adamu ikintu cyamukuye mu ngobyi y'Edeni ryari itunda ritoya, niryo ryamukuye mu ngobyi y'Edeni. Ari itunda rimwe. None weho niba ari itunda ryamukuye muri Edeni bitewe n'igicumuro kimwe cyonyine, weho uteganya yuko uzagenda mu ijuru hejuru y'ibyo byaha byawe? Ushobora kuba ukigera amazimwe, ushobora kuba ugikora ibyaha runaka, maze ukumva utekanye. Reka nkubwire, ufite ikibazo gikomeye cyane. Uyu we yagezeho arataka, Imana imwohereza umuvugabutumwa. Umuvugabutumwa yagerageje kumurangira inzira. Muri iyo nzira yabashije kumurangira, yaje kumubwira ati ngo mubwirizabutumwa amutungira urutoki hirya y'agasozi kagari cyane, aramubaza ati urarora ririya rembo? ngo uwo mugabo ati oya. Arongera amubaza ati urarora ririya tabaza cyane? Aramusubiza ati sinzi ahari ryo ndaribonye. Maze mubwirizabutumwa aramubwira ati uboneze kuri ririya tabaza ujyeyo udateshutse, nuko rutyo uri bubone iryo rembo, nurikomanga urabwirwa ibyo ukwiriye gukora. Mwumve icyo yabashije gukora. Yamweretse irembo ariko ntiyabasha kuribona. Irembo nta wundi ni Yesu, kuko Yesu niwe rembo ry'intama
nk'uko tubibona muri Yohana 10, ariko atabibonye neza amwerekeza ku itabaza. Baranditse ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye. Burya niba nawe utari kumva iby'agakiza, egera ijambo ry'Imana, soma Bibiliya. Iyo umuntu asomye Bibiliya niyo ubwayo ibasha kwereka umuntu ikibazo afite, ibasha kumwereka uburyo ari umunyabyaha, ibasha kumutunganya. Iyo umuntu yayigiyemo niho abonamo Yesu Kristo, kandi ibasha gutuma akora imirimo myiza, kugira ngo abantu bahite babona yuko ari itandukaniro ryo kuba umukristo no kuba umuntu udasenga. Ariko ikibabaje nk'iyi minsi pe, uri kubona nta tandukaniro riri hagati y'abantu basenga n'abadasenga. Impamvu nta tandukaniro nuko abantu benshi bemeye amadini ariko ntibemera inzira y'agakiza. Ntabwo bigeze bava mu byaha, ahubwo abayoboke b'amadini, maze Satani abazingiraho. Ubu vuba aha bakaba bagiye guhinduka imibi igiye gutwikwa. None inshuti yanjye, wewe kunteza amatwi, amaherezo yawe araba yahe? Uyu rero byaje kurangira iyo nzira yumvishe. Uko dusoma kino gitabo tubona ngo yuko yatangiye kwirukanka. Ntabwo icyo yirukankishije nk'uko twabibonye mu cyigisho cya Zakayo twarangije ubushize, twaje kubona ngo na Zakayo yirukanka. Burya twebwe ikimani dushakaho ntabwo ari ukwirukankisha aya maguru, ahubwo ni ukwirukankisha umutima. Umuntu ajya mbere kugira ngo Imana ibashe kumukiza ibyaha. Abantu benshi iyi nzira ntabwo bari bayisobanukirwa, ariko kuba batari bayisobanukirwa niwo mugambi w'Imana ishaka kugira ngo noneho, kuko baranditse amagambo tubona mu Byakozwe n'Intumwa 17:30, haranditse hati tujyanirane ngo iminsi yo kujijwa Uwiteka yarayirengagije, ariko itegeka abantu bose bari hose kwihana. Umva ayo magambo, mu minsi yo kujijwa. Birashoboka yuko umaze igihe kinini uri mu minsi y'ubujiji, kandi Bibiliya iravuga ngo kuva mu byaha niko kujijuka. Ubujiji turimo ni iminsi yo gukomeza gukora ibyaha kandi usenga. Ni iminsi yo wabayeho ukikora ibintu bitemewe n'Imana, iyo niyo minsi y'ubujiji. Ngo iminsi yo kujijwa ngo Uwiteka yarayirengagije, ariko itegeka, umva ni itegeko, itegeka abantu bose bari hose kugenza ute? Kwihana. Imana ikeneye kugira ngo wihane uve mu minsi y'ubujiji. Uyu rero ngo atangira kwirukanka, ariko ataragera kure y'urugo, umugore we n'abana babibonye baramuhamagara ngo agaruke. Yipfuka mu matwi akomeza kwiruka, avuga ati bugingo budashira. Nuko ntiyakebuka, ahubwo akomeza guhunga yerekeza hagati mu kibaya. Undi we akomeza kugenda, ariko ngo umugore, abana, ngo abo bose bashaka kumugarura. Reka nkubwire, ntabwo uru rugendo ari ibintu byo kugenda n'aya maguru, oya, ahubwo ni ibibazo biba mu muntu. Iyo umuntu ashaka kujya mu gakiza, ariko ushaka gukizwa, uzahura n'inzitizi. Abo musengana bashobora kukubera inzitizi, bakavuga ati yewe ibintu ugiyemo ni ubusazi, ibyo bintu uri gushaka ngo nagakiza, ubu ugiye kutubwira yuko igihe cyose twasenze ubu tutakijijwe. Ubwo nuko ugiye kutubwira, bagashaka kugarura, ariko uyu ngo yakomeje kwirukanka. Umutima we kuko wari ubabajwe n'ibyaha yakomeje kujya mbere. Reka nshime Imana yuko Imana itigeze imutererana, yakomeje kujya mbere, akomeza kujya mbere. Vuba aho haje kuboneka inshuti ze, uwitwa Mudakurwa ku Jambo n'uwitwa Nyamuryirya Nino, bashaka kumugarura, ariko we aranga, akomeza kujya mbere. Yakomeje kujya mbere. Mudakurwa ku Jambo yageze aramubwira ati ibyo ushaka ni ibiki? Bikurekesha iby'isi byose. Mukristo ati ndashaka ibiragwa bitabasha kubura cyangwa kwandura cyangwa kugajuka. Mbega umugabo wari wamashije ngo bibitswa mu ijuru aho bitabasha kwangirika, kugira ngo ababishaka bazabihabwe mu gihe byategetswe n'Imana. Ibyo byanditswe mu gitabo cyanjye, niba wemeye kugisoma urabibonamo. Mudakurwa ku Jambo ati ashwi, kuraho igitabo cyawe, uragarukana natwe cyangwa urarorera. Ngo ndanze kuko nafashe yasuka, ngo ntabwo nshobora gusubira inyuma. Mu Kristo habonetse iterabwoba, inshuti ze ziza zije kumugarura. Iyo umuntu ari gushaka agakiza, reka nkubwire, abazakugira inama ngo bivemo bazaba benshi. Ariko nushaka kwisengera urindi rya winywera inzoga, urya buri bimwe byose, mw'iyi minsi ubona abantu basenga ukabona babaye indya byose. Hari akanyamaswa kitwa ingurube, murakazi, iyo kageze mu
umwanda agashimishwa n'umwanda, ko kikundira karya buri kimwe cyose. Abantu benshi usanga buri bimwe byose barya, ntabwo bazi uburyo ibyo bakeneye kutarya n'ibyo bakeneye kurya. Ukabona ubukirisitu nk'ubwo akanywa buri kimwe cyose, ukareba uyu muntu we ni ibimeze bite. Kandi nimusoma mu Balewi 13 muzareba iby'inyamaswa zizira n'izitazira, berekanye yuko ingurube ari inyamaswa izira bitewe n'uko urya byose. None ahari weho ntabwo ufite imiterere nk'iy'ingurube, ugasanga urya buri kimwe cyose, ibipfuye byose bikagera mu gifu cyawe. Reka nkubwira, harimo akaga. Uyu muntu w'Imana witwa Mukristo turi kureba yabashije gushaka gusubizishwa inyuma ariko aranga. Yewe n'uwitwa Nyamuryirya Nino we yabashije nawe kujyana nawe, ariko bageze mu Isaya Gahinda Gasaze. Iyi Isaya Gahinda Gasaze abantu benshi bajya babivuga ngo ni ibyago. Burya hari ibibazo bikomeye cyane ngo ni ibyago ngo umuntu ahura nayo. Iyo ntabwo ariyo Saya Gahinda Gasaze, ahubwo Isayo Agahinda Gasaze nk'uko tubisoma kuri paje ya 17 baranditse bati, ngo aransubiza ati iyi Sayo ntiyatindwa. Igituma idatindwa nuko ihora ishyirwamo icyo n'ibyondo byose bizanwa no kwemezwa ko umuntu ari umunyabyaha. Iyo umuntu yarushijeho kubona uburyo ari umunyabyaha, ngo akarushaho kubibona. Kandi nk'uko tubisoma mu gitabo cya Yohana 16:8, ngo umwuka nazaza azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Ngo nicyo gituma yitwa Isaya Gahinda Gasaze. Iyo umunyabyaha akanguwe akamenya nuko ari uwo kurimbuka, umutima wo wuzura ubwoba bwinshi no gushidikanya kwinshi n'ubwihebe bwinshi. Nuko ibyo biteranira hamwe bigasanganira muri iyo Sayo. Nicyo gituma ari habi cyane. Umwami ntakunda ko hagumya kumera hatyo. Nanjye ubwanjye nzi yuko ibyigishwa byiza dukumvagiza byuzuye amagare inzove ebyiri byamizwe n'aha hantu. Reka tube tugarukiye hano. Iyi Sayo ni igihe umuntu yarushijeho kwemezwa ubunyacyaha. Mukristo rero yabonye uburyo ari umunyabyaha. Uwitwa Nyamuryirya Nino abibonye asubira inyuma. Reka nkubwire, nawe ushobora kubona uburyo uri umunyabyaha. Wareba ibyaha byawe, wareba yuko uzagarura ibyo wibye, aho ugira ngo ujye imbere, ahubwo ukavuga ati oya, ibi bintu sinzabijyamo. Uri kubyumva? Nicyo kibazo na Nyamuryirya Nino yahuye nacyo. Yemejwe uburyo ari umunyabyaha, ariko birangira adakomeje kujya mbere. Ahubwo icyaje kubabaza nuko byaje kurangira yisayuye asubira inyuma, ariko Mukristo we ajya mbere. Uwitwa Mutabazi aramutabara. Reka nkubwire, umutabazi ukeneye kugutabara nta wundi ni Kristo. Iki cyigisho nk'uko tukibona mu iki gitabo cy'Umugenzi, yakomeje urugendo aza guhura n'umugabo witwa Bwenge bw'Isi. Uyu Bwenge bw'Isi yamurandikiye mu gihugu cyitwa Ngeso Nziza, amwohereza ku mugabo witwa Mwikirisha Amategeko. Aravuga ati numubura uri bubone undi mugabo witwa Mvugo Nziza. Ibi byerekeza kuki? Hari igihe kenshi abantu aho ugira ngo barangira abantu umusaraba, ahubwo bajye bavuga ati rega icy'ingenzi ni ukugira imvugo nziza, ni ukugira ingeso nziza mu bantu. Ariko reka nkubwire, umuntu ashobora kugira ingeso nziza ariko azarimbuka. Yohana 3 hatubwira uwitwa Nikodemo wari ufite ingeso nziza, Yesu akamubwira yuko azarimbuka. Ibyakozwe n'intumwa 18:24, uwitwa Apolo nawe yari afite ingeso nziza, ariko ngo yarazi umubatizo wa Yohana gusa. Nta by'agakiza byari byakigera bigenjera muri we. Bibiliya umusore w'umutunzi Mariko 10 aho hose batwereka yuko nawe ubwe yari umugabo w'ingeso nziza, ariko biza kurangira Yesu atamubonye nk'aho ari umuntu w'Imana. Nshuti yanjye, birashoboka yuko waravuye muri rimbukiro, ariko ntiwagera ku musaraba ngo umutwaro ubashe kuguturwa, ahubwo ugahita ugenda mu gihugu cyitwa Ngeso Nziza, ukagerageza bimwe, ukagerageza kubikuraho, ugatangira kwibombarika, ariko atariyo mahoro Imana ivuga. Nshuti yanjye, iyi nzira wigeze uyinyuramo, wigeze uturwa umutwaro muri weho ugahamya yuko uri umuntu w'Imana, cyangwa witiriwe idini gusa? Abenshi iyo avuye hanze ari umupagani, akagerageza wenda kuva ku tabi, akagerageza kuva ku nzoga, agira ngo
niho ubukristo burangirira. Ariko reka nkubwire, Bibiliya yerekana abantu benshi bakoraga imirimo myiza, ariko Bibiliya ikarangira ibabwiye ati nimumve imbere simbazi. Bari abakobwa b'abapfu tubona muri Matayo 25, ntabwo batubwira yuko burya bari indyarya, oya, bari abantu basenga, bari abantu bakora ibikomeye, kuko ngo bari bafite amatabaza byerekeza ku jambo ry'Imana. Ariko nimusoma muri Matayo igice cya 25, Yesu yarababwiye ati mujye hanze niho muzarira mukayikinyera amenyo simbazi mwankozi z'ibibimwe. Mutekereza yuko bari abapagani? Oya, bari abantu basenga. Ariko nabi ikibazo bahuye nacyo, bagiye mu iki gihugu cyitwa Ngeso Nziza, bagenda kwa mwikirisha amategeko, bagerageza kugira imvugo nziza, ariko badafite umwami Yesu mu mibereho yabo. Iki nicyo kibazo gihari. Abantu benshi iyo barebye barushijeho kwibombarika, bagira ngo niko agakiza kari mu mibereho yabo. Rimwe na rimwe wababwira yuko hari amahoro badafite, akavuga ati ariko icy'ingenzi simbana n'abaturage neza, ubona hari ikibazo mfite. Ariko reka nkubwire, ibyo n'abadasenga bashobora ibyo kubigira kandi badasenga. None ni irihe tandukaniro ry'umuntu usenga n'udasenga? Baranditse bati muri Yohana igice cya 8, Yohana 8:31, wumve icyo Imana igushakaho. Yohana igice cya 8 umurongo wa 31. Yohana igice cya 8 tugiye gukomeza kujyanirana umurongo wa 31 duhasome. Haranditse hati nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri kuzababatura. Umva, Imana ishaka kugira ngo ikumenyeshe ukuri kandi ukuri kukubature. Aba bantu Yesu yabwiraga ibi ntibabyumvishe, baravuze bati ngo nabana baburahamu, ariko burya bari imbata z'ibyaha. Ariko reka dushime Imana yuko ushaka kubaturwa Yesu aramubatura, amukura mu bucakara akagera mu bugingo buhoraho. Rero iki nicyo kintu twarebaga turi kubona uburyo Yesu Kristo ashobora kubatura abantu. Uyu mugabo byaje kurangira avuye aho hantu, umubwiriza butumwa arongera aramuyobora, aramubwira ati nukubera iki wari wayobejwe. Birangira yongeye kumugeza mu nzira. Ariko icyo nshima Imana, ntabwo iki gitabo cyose twakirangiza, twarebaga bimwe mu mabanga abyihishemo. Ni igitabo kinini, kugira hari tukige byadusaba kugira ngo tubifatire awenda nk'umwaka wose tukiga, kuko ubwacyo ni kinini. Abenshi bagisobanura mu buryo butandukanye, ariko abenshi usanga bagisobanura mu bundi buryo. Ariko uburyo buzima ni igitabo gikura abantu mu byaha ukabageza mu gukiranuka. Nk'uko rero tugiye hari kugera ku musozo w'ikiganiro, uyu muntu wari ufite umutwaro ugeze kuri paje ya 37, batubwira yuko byarangiye ageze ku musaraba. Birangira ageze ku musaraba. Reka tuhasome ngo nuko ariruka agera ahantu hazamuka ho hato hejuru hari hashinze umusaraba, kandi hepfo yaho azamutse hari imvirangaye. Mukristo amaze gusohora kuri uwo musaraba, wa mutwaro ukambuka ku bitugu bye, umuva ku mugongo, uragwa, uratembagara ugera ku munwa w'imva, ugwamo ugenda buheriheri. Yakomeje kujya mbere, ntabwo icyagiye mbere ari aya maguru nk'uko twabibonye, ahubwo umutima wagiye mbere ushaka agakiza. Biza kurangira ahishuriwe Yesu, kandi burya ntabwo yamuhishuriwe n'aya maso agaragara, ahubwo umutima. Pawulo mu Baroma yaranditse ngo umutima niwo twizeza tukabarwaho gukiranuka. Byaje kurangira ngo ageze ku musaraba, maze umutwaro umuva ku mugongo, uratembagara ugwa mu mva. Maze Mukristo arishima, aranezerwa, avugana umutima unezerewe ati anduhuye umubabaro we, anzurishije urupfu rwe. Anduhuye umubabaro ngo anzurishije urupfu rwe. Maze amara umwanya ahagaze atangara, kuko byamutangaje cyane yuko kureba umusaraba kwamuhambuye umutwaro we. Uyu mutwaro wari umuvuyeho, wari uw'ibyaha. Nicyo cyatumye agumya kuwitegereza cyane, amarira ngo bugubugu. Agitangazwa no kuwitegereza arira, asangwa n'abantu batatu barabagirana, baramuramutse bati amahoro abe kuri wowe. Umwe aramubwira ati ibyaha byawe urabibabariwe. Undi amwambura ubushwambagara bwe, amwambika indi myambaro myiza. Mbega umunezero uyu mugabo yagize! Yabashije gukurwaho umutwaro. Umva, amahoro ataha muri we.
ibyaha bye birababarirwa, noneho yicara neza azi yuko ari umukristo. Ubwa mbere yari umukristo w'icyitiriro, ari umukristo nk'uko n'abantu benshi babita ba mukristo ariko bazarimbuka, ariko ubu afite ubukristo bushingiye yuko yababariwe ibyaha. Yagize umunezero, aririmba indirimbo ivuga ngo iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagire ikibasha kumara umubabaro, kugeza igihe nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro ntazibagirwa ukundi. Ngo iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, aha niho umutwaro wamvuye ku mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima yamva nziza, ariko cyane cyane ndashima uwambambiwe. Nshuti yanjye, ubu buhamya waba ubufite muri weho, ubu wavuye mu rupfu ugera mu bugingo, ko Yesu ari kukurarika ngo abarushye n'abaremerewe munsange ndabaruhura. Reka nkubwire, ubu buhamya uyu muntu yagize, nk'uko turi kubibona, ngo nta yindi nzira yonyine ibasha kugera i Siyoni uretse iyo. Ntabwo iyi nzira inyura mu madini, ahubwo iyi nzira inyura muri Yesu Kristo, kuko Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Yohana 14:6 barandika ngo ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Imana niyo ikura umuntu mu rupfu ikamugeza mu gakiza. Rero icyo nagusabira wa muntu unteze amatwi, urushaho gusenga kugira ngo nawe iyi nzira ubashe kuyinyuramo. Imana yiteguye kukwakira, nk'uko twabibonaga uyu muntu nawe yiswe mu Kristo ariko atuye muri rimbukiro. Nawe ushobora kuba wariswe umuntu w'Imana kenshi ariko uri muri rimbukiro, kandi nk'uko nawe ubwe ari wowe wenyine mwura mudugudu wamenye yuko burya azarimbuka, ni wowe wenyine wari ufite ayo makuru. Ni nako bimeze, ushobora kuba ari weho wenyine umutima uri kurya. Rero wakugisha abantu inama, wewe icyo nakurarikira, jya ku mavi, urucanege ruzaba rwinshi, abakubwira yuko wasaze bazaba benshi, ariko we kubitaho, we higira uruhande rw'Imana, we kwita ku magambo cyangwa no kubyubahira usanganywe, we kuvuga ati ngo ahari Imana ntiyanyakira. Imana yakiriye benshi nk'uko twabirebye, Imana yabashije kubabarira benshi muri Bibiliya, nawe yiteguye kukubabarira. Bibiliya yaje kuvuga amagambo nakunze muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18. Mwumve ayo magambo aboneka mu gice cya mbere cya Yesaya igice cya mbere. Yesaya ahumuriza abantu bashobora kuvuga ati se unange Imana yambabarira. Reka nkubwire aya mahoro nawe Uwiteka yiteguye kuyaguha. Yesaya rero igice cya mbere umurongo wa 18 haranditse ati nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga, naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na sheregi, naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Uko byamera kose, naho nimuze tujye inama. Wakiranirwa bingana bite, humura Imana yiteguye kugukiza. Ariko reka nkubwire, aya makuru ataha mu mutima w'umuntu, kandi uwo yatashyemo arabimenya. Bitandukanye na bya bindi abantu bavuga ati reka ngo ngiye imbere y'Imana ngo mpfa kwizera. Reka nkubwire ngo mpfa kukumva gusa ngo ndagenda nkasenga. None se oya, iyo umunyabyaha yemejwe ibyaha bye, umutwaro umuvaho, nk'uko uyu nawe ubwe wamuvuyeho kandi akabimenya. Nshuti zanjye rero, egera Uwiteka, sanga Imana. Ntabwo ndi kukubwira ngo sanga padiri, sanga pasiteri, sanga revera. Oya, abo nabo ni abanyabyaha nkawe, nta kintu bakurusha imbere y'Imana, kuko uko Imana ibakundanira ko nawe igukunda. Twese Imana idukunda kimwe. Icyo nakurarikira rero, sanga Uwiteka. Imana yiteguye kuguha amahoro y'umutima. Imana ishaka kukweza ikagutunganya. Umva, egera Imana, egera Imana. Muri Yesaya 30 ari ryo somo nsorejeho maze tugasenga. Yesaya igice cya 30, wumve icyo uyu muntu wanditse Yesaya we yaje kuvuga, ari ryo somo dusorejeho. Iki kiganiro cyari kiri kuvuga iby'umukristo mu rugendo, cyangwa se urugendo rwa gikirisitu, yuko rukura abantu mu byaha rukabageza mu gukiranuka, umunyabyaha akababarirwa akicara aze yuko afite ayo mahoro. Haranditse hati, Uwiteka Imana, Uwiteka uwera wa Isirayeli aravuga ati, Yesaya 30:15, nimugaruka mugatuza muzakizwa, mwituze no mu byiringiro nibwo muzaherwa imbaraga. Ariko ngo mwaranze, mwumve ikibabaje, ngo abenshi baranze. Ariko nugaruka ugatuza ukaza Uwiteka azagukiza, Uwiteka azakubabarira. Egera Imana rero, Imana yiteguye kukubabarira. Reka tugere ku musozo. Imana y'amahoro ikomeze ibane natwe. Mureke dusenge Imana. Turagushimye Mwami
tugushimiye yuko iki kiganiro kigeze mu matwi y'abantu, uduhe kugira ngo tuve mu rupfu tugere mu bugingo, uduhe kugira ngo imitima yacu yakire agakiza kawe. Ukomeze rero ugendane natwe, nibyo dusabye kandi twizeye yuko uduhinduye by'ukuri, kandi witeguye kugira ngo aka gace kose kabashe kwakira ubuntu bwawe, uhereye ku madini runaka, kuko twese turi abanyabyaha, ukeneye kutwakira. Ukomeze ubane natwe, uduhe ibyiringiro bishyitse, nibyo dusabye mu izina rya Yesu, amina. Yesaje yasanga twiteguye, yasanga turi maso, igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye. Mbese mugenzi twavuga tuti ubu turiteguye? Mbese aho umwami azasanga